ariko umuntu wagize ishyari ryo kujya kwica intawe ntabwo bari muzima. Sinabyiza ko niba ugiye ku buyobozi ukabusimbuye undi umva inama ari kukugira kuko si ukwifuza ko cya kintu yubatse n'abandi gisenyuka. Yes. Ni nayo mpamvu rero akenshi cyane hakunda kubamo za contradiction cyangwa se gusubiranamo mu magambo ugasanga ari nabyo byica imiryango imwe n'imwe ugasanga abantu bari batoye umuntu udashoboye agatuma umuryango udindira ntawuteze imbere. Mr. Kagiraneza, twagiye muri byinshi ariko uvuye mu ugeze muri Amerika uri abantu bari muri Afrika bazi yuko twirira hambaga gusa n'ibindi tugira mu ibiryo by'amapatano ukunda mu by'ukuri n'ibyo ukumbuye kurya utabona hano. Mu biryo igihe nkunda ibihaza, nkunda umuceri, nkunda imyumbati, mu mboga rwatsi nkunda isombe, ngakunda pinari, spinach, ngakunda karoti. Ntabwo uzigera urwara amaso rero. Ariko ibiryo nkumbuye mu by'ukuri hano muri Amerika ntekereza ko byose birahari. Ukumbuye ikintu ukumbuye amata kamiwe avuye munsi y'inka. Hari ngo umuntu yapfa no kubishobora. Ntabwo yakumbuye. Ahubwo ngewe wenda ikintu naba nkumbuye ni amatunda aya ngaya y'amaraso. Ibinyomoro. Kuko nibyo ntarabona hano rwose. Ariko ibindi byose ubushera cyangwa se umusururu kuba wuzi mu yandi magambo turawubona. Amanyabwenge araboneka, amasida araboneka. Hari n'abandi bantu ibitoki wenda abantu bakandikaho ngo bivuye muri Kongo, ntabwo biba bivuye muri Kongo. Ikiganiro ni the brainstorming. Uriya hari ikintu kiba gikomeye cyane kijya kinshimisha. Abacuruzi ni abana beza, akaza akagura ibitoki hano hepfo yamara kubigura agahita aprinting igipapuro akandikaho ngo from Congo. Please ntihakazajya hagira umuntu ubabeshya nk'ukuri. Ikiganiro the brainstorming ndagira ngo ubiboneze Kagiraneza tumaze kuvuga ku bagabo n'abagore bahasingana mu ngo kugira ngo mbwire ibintu bitatu ukundira umugore wawe. Umudamu wanjye Bertin ndamukunda. Wenda nawe nakurikirana kino kiganiro arabizi. Mukundira kwihangana. Arihangana. Ikindi umukundira ni umunyamuhati. Ikindi kintu cya gatatu agira ibanga. Wow. Mr. Kagiraneza, uyu munsi bakubwiye ngo uvuge ijambo rimwe gusa gerekeranye, ubwire ijambo rimwe gusa abana bawe bicaye hariya ritari ndabakunda bababwirire. Kino kibazo kiri sakabaki kurumva ijambo rimwe nababwira ritari ndabakunda nababwira gukunda abandi. Kiza cyane. Nkongereho irindi jambo ndi tayari rwose. Nababwira ngo muzakundane cyangwa mukundane.
ibyo barabikora burya ntabwo wajya gutanga icyo udafite. Mr. Kagera tugera ku musozo, ndagira ngo ikintu ngiye kukubwira cyababaje n'ubushize twakiganira, ariko ndagira ngo umbwirire aba bantu ni iki kiri kubura aho dukomoka muri Kongo, cyane cyane Masisi, Rucuru, Murenge. Iziriya nka ziri kuziriki. Ejo bundi ari umuhaje yisigiriye kwimera urwabo mu rusisiro, ifitiye inka, agarutse asanga abashumba babaciye umutwe, udutwe badushyize ku biti. Ngira ngo narababwiye ngo ikiganiro ndishaza yitegura nkazana nkatumiza abasaza, nawe nibishobokera hari tuzaba turi kumwe tukavuga kuri ikibazo. Dufite imiryango ni akojonoki bashinzwe iby'ubworozi, dufite abadepite bavuka muri za Masisi, dufite abasirikare bavuka muri za Masisi na Rucuru na hehe, dufite abasirikare bakomeye bavuka hariya. Murabivuga dufite ba chef coutumier, aribo dufite ba mwami, ba chef de zone, commissaire de zone, ba n'abandi kugeza no ku rwego rwa guverinora. Kubera iki umuntu atakaza umutungo we bingana kuriya, iyo miryango ntigire ikibivugaho. Hariyo MONUSCO, hariyo abasirikare ba ONU bari kurebera, ariko umuntu agatakaza akicirwa inka ze 220, 30, 40, bakazica bikagenda inapersi hari ibintu biriya bintu urabibonaho gute? Hanyuma tugere ku musozo. Berthe, ku cyerekeranye n'ibikorwa bibera mu ntambara nka ziriya, ariko ndibya ko nta ntambara twavuga ngo iri muri Kongo, iri muri karagace. We kwari ukuri muri Amerika se none y'abantu bari gupfa ugira ngo nta ntambara. Nimvuga intambara kugeza kuri uyu munota, noneho nta mutwe runaka UN ishyize mu majwi, cyangwa se n'igihugu cy'ubwacyo gishyize mu majwi, ndetse n'abo bantu bapfa ntabwo bavuga ngo bishwe nande na runaka. Ariko ndagira ngo bidusobanurire, kuko ngende kubivuga wenda ndabizi ko nta ntambara hari intambara, ariko wa muntu utabibona ko ari intambara, bari abantu ubuvugizi bwabo buraburira he? Berthe, yes, hari intangiriro y'intambara, iyo ngiyo hari ijya yangiriza. Hari n'intambara rwagati, iyo ngiyo aba ari intambara idasanzwe, inagaragara, inavugwa no ku makuru. Yes. Noneho hari n'ibisigisigi by'intambara, byari ingaruka z'intambara. Oyi, n'ibisigisigi biramutse ari ingaruka, ntabwo zaba ari inka ziri gupfa gusa, ahubwo byaba ari ikindi, ahubwo biriya ni nko kuvuga ngo ni ibintu byasigaye, ni ibisigisigi by'intambara zasize mu mitekerereze y'abantu. Ariko Mr. Kagera neza ko twumvikana, urabizi Masisi hari uriya muntu wazishe, wasanga yambaye n'ipantaro icitse, wasanga umwana warwaye bwaki, urumva hatarimo urwaye, hatarimo kurwara, ariko cyangwa se nta kindi kibyihishe inyuma cyo kuvuga ngo wenda urabizi amashyari y'iwacu, tugira ikibazo cy'amashyari, sibyo? Ugasanga niba ufite inka, ngewe mukuru wawe ngenje nzigiriye ishyari, nshatse abantu baraje barazishe, cyangwa se hari abandi runaka baturanyi ntibashaka ko wowe ugira tubirebe muri indi handi. Burya umuntu ugira ishyari sometime rimwe na rimwe aba ari muzima, ariko umuntu wagize ishyari ryo kujya kwica inka we ntabwo aba ari muzima, aba ari umusazi. Kubera ko urabona nyine burya bya bisigisigi by'intambara, icyo bisiga mu mitwe y'abantu, bisigamo ibibazo bitandukanye. Noneho uburyo bwo kugira ngo wa muntu abivemo, ni uko inshuro nyinshi hari ibizakorwa bitari byiza b'abantu. Ikibazo ahubwo wenda ni uko bikorwa ntihagire ingaruka zikorerwa ba bantu bakoze bya bikorwa. Ariko naho ubundi byanga bikunze ibihugu biri kuva mu ntambara, biri kwiyubaka, uko byagenda kose hazajya hagenda habonekamo ibibazo bitandukanye,
by'imfuza hato na hato, ubujura buciye icyuho, n'utundi tuntu dutandukanye. Aho ngaho rero mu by'ukuri ntabwo wavuga ngo hari imyanzuro wowe ushobora gufata, ahubwo uko umutekano urushaho gukazwa niko n'aba bantu bazarushaho kugenda bakoma mu nkokora. Misraya nesa 70% y'ubwoko 13 butuye muri Nord Kivu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ndagira ngo yemwe n'uriya mu guverineri uriho ubu ngubu wasimbuye Julien Paluku yumva Ikinyarwanda nubwo atakivuga nyine ndashaka kukivuga mu ndandira ibindi. Ndagira ngo uduhe uruhare rw'ubuyobozi local government ya hariya muri Masisi na Rucuru cyangwa se n'Umurenge aho hose hari hatungiwe inka, hororewe inka zikaba ziri kwangika cyangwa ziri kwangizwa n'abaturage zagombye kuba zikamirwa. Uhe message cyangwa se utwereke uruhare rw'ubwo buyobozi mu kuba barinda ubusugire bw'ayo matungo. Berke rero ku kibazo ngiki cyerekeranye na local government, uburyo ishobora gufasha umutungo wa Rwanda, kandi n'umutungo wa Rwanda burya umutungo wose ubarirwa usibye n'inka n'abaturage burya ni umutungo wa leta, ni umutungo w'igihugu. Rero ntekereza ko icyaba cyiza kuko igihugu kigira amategeko akigenga, nkuko waruvuze ngo uriya bari aba Julien Paluku niwe waruvuze wamusimbuye. Ubundi hagakwiye kujyaho amategeko akurikirana abantu baba bakoze ibyo byaha byo kwangiriza umutungo w'igihugu. Iyo amategeko yamaze kujyaho akenshi cyane agakurikizwa mu buryo budakebakeba, mu by'ukuri usanga kenshi na kenshi abantu batinya iki y'amategeko. Abantu ubundi ntabwo batinya gukora ibyaha, ahubwo abantu batinya amategeko bitewe n'ingaruka bashobora guhura nazo. Urakoze cyane ku bw'inama. Local government hariya muri Congo cyane cyane muri Est twabarakwiye ngo gushyiraho amategeko ikurikirana cyane bari abantu baba bakoze ibyaha byo kwica cyangwa kwangiza umutungo wa leta. Uburyo nimba ntungiye muri Congo ntabura umutungo rwangiye ko ntanga imisoro, natuga ubutanga umusoro ku gikuyu wari urimo wiburangiriramo. Ndibwira ko mu by'ukuri muri gahunda yo kubungabunga ngira ngo tuzashaka n'umwanya hari tuganirize n'abandi twumve uburyo babitekereza, ariko amatungo hari yarageraniwe. Ejo bundi amarira yazeze mu maso mbonye uwo muntu ukuntu bamugize, ukuntu bagize amatungo ye, byari biteye agahinda. Mu njyana yabyo iyo ubikurikiranye imitekerereze y'abantu bageze muri kino gihe cya nyuma, usanga ubumuntu bwaramaze gukamuka mu ntekerezo z'abantu cyane rwose. Rero ntabwo ari igitangaza kubona umuntu yapfuye Bertin, ahubwo byari igitangaza kubona umuntu ariko cyane cyane noneho cyane mu bice nka biriya aho buri wese yumva ko nta gitangaza kubona umuntu wapfuye. Ariko birababaje kugeza ryari, bizageza ryari? Reka ntabwo turi abanyepolitike, ngewe buriya umuntu uzajyana mu bya politike byo azabatsagariye. Ngiye rwose turi kurebera hamwe ibibazo abaturage ndetse n'amatungo bikunda kugira, kandi hari imiryango yo kubirengera. Siko bimeze Bertin, ntabwo ushobora kuvuga ngo mbere bizageza ryari, kubera ko burya igihe cy'ibibazo akenshi cyane iyo cyaje ntabwo ujya uvuga ngo kizarangira ryari, kubera ko ahubwo wowe ushakisha uburyo bwo kukikemurira mu buryo bw'intekerezo. Ukavuga uti reka ngewe nshyireho amategeko n'amabwiriza agenga umuntu n'ayahe, ayo ngayo niyo azafasha imibereho y'abatuye muri kariya gace kugira ngo buri wese abone mugenzi we ko ari umuntu.
ikiganiro ni The Brainstorming. Tushimira cyane Kagira Neza, umuyobozi mukuru wa ICG Itara Community Group hano muri Dallas, kandi tubakangurira yuko no mu yandi ma series habamo imiryango yiyumvanamo, imiryango ifite intego, imiryango y'abakomana bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ifite ishingiro cyangwa n'umurongo iri kugenderaho nk'uko ICG yabikoze amategeko, ikaba ifite umurongo yihaye, ndetse uyu mwanya ikaba ifite abanyamuryango bari mu masiri atandukanye muri Amerika. Ndagira ngo mbwire abantu bari mu ma state atandukanye ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngira ngo tugeze hafi ku 80,000. Urumva tugeze ku rwego rwiza. Wow, ubwo imiryango 80 ni imiryango igizwe n'abantu magana. Tugeze ku 80,000. Ayo mafaranga mu by'ukuri n'amafaranga yo kwikemurira bya bibazo usanga aho umuntu ahura n'ikibazo cyo gupfusha ugasanga yataye umutwe. Ese kwinjira muri uwo muryango ubu ngubu mugeze ku bushize wa 700, ubu ngubu mugeze kurangara? Mu by'ukuri uyu munsi wa none umunyamuryango ageze ku $1,200. Reka binyane kuri iki kibazo, naye ntaragera ku musozo neza binyane kuri iki kibazo. Yego. Imikoranire ya ICG n'imiryango, nk'umuryango tuvuge muri Houston uhagarariwe na Nganizi, urubyiruko uhagarariwe n'umusore witwa Muvunyi, sinzi hano umuryango cyekandi niba ari umuryango w'abantu baturuka iwacu muri Congo, usibye uwo nguwo umuryango runaka wo muri Kentucky uhagarariwe n'umuntu runaka, muri Michigan uhagarariwe n'umuntu runaka. Imikoranire yanyu n'iyo miryango imeze ite? Ese mubasha kubageraho mukabwira ati turi hano turi gukora gutya, mureke dufatanye kugira ngo dufashanye kugira ngo tubashe gutera imbere hano? Bertin, ntabwo icyo kintu ntabwo kirabaho. Ari nayo mpamvu ngira ngo wenda nisabire hakabayeho guhuza kw'abantu bakuriye ama series, ari nabyo byanabafasha kugira ngo erega wewe kumva kuri igitangaza, ahubwo umva ko nibura hari icyo wakwigira kuri mugenzi wawe. Wewe kumva ko udasanzwe, no, ahubwo umva ko hari icyo wakwigira kuri mugenzi wawe. Niba hari icyo mugenzi wawe yateyeho intambwe, please wikumva ko numubaza uri bubuciye nk'amabere. No, mubaze akubwire inzira yanyuzemo kugira ngo abageze aho. Yes. Ari nacyo nsaba abantu dusharing ibitekerezo, ni nako bizanafasha n'imyumvire n'imitekerereze yacu kuzamuka tukarenga. Ariko ntabwo niyumvisha uburyo uzafata umuntu uri North Dakota ngo ufate undi muntu uri Arizona ngo bahuze nta kintu bahurije, ntabwo byakunda. Ari nayo mpamvu state 50 za Amerika nta na state n'imwe iravuga ko yishoboye nubwo zigenga. Zose nka Dallas, ngira ngo Texas ngira ngo ishakwa niba atari ya kabiri ni ya gatatu mu bunini, ariko iracyakeneye kubana n'izindi, yakekeneye n'ubufasha bucurita Washington cyane. So rero nshobora kutagufasha mu mutungo ariko nkagufasha mu bitekerezo kugira ngo, ariko ukoze uku ntabwo byagufasha, ukoze uku ntabwo byagufasha. Reka mbabwire ko kubaka community ntabwo ari ibintu byo gukina, ahubwo harimo gufata imyanzuro ikakaye. Ariko Mr. Kagira Neza, ngira ngo hari katugaruke kuri bya bindi kiwacu usanga harimo amashyari runaka yageze yajya, runaka yateye imbere, noneho yazana igitekerezo ugasanga wa muntu udashaka kucyumva, uriya nawe yishyize imbere, uriya nawe yigize umunyabwenge, uriya nawe ugasanga uruhande rumwe igitekerezo hano hari izindi imbaraga ziri bukurwanya.
no aho ntabwo ndi bujyane nawe aho ni ikibazo ugasanga kuko hari ama example menshi wenda umuntu yabazi ugasanga runaka azi igitekerezo runaka ari kukirwanya kubera ko atari wakizanye none ugasanga mu rundi ruhande kwase runaka uriya se uriya ibitekerezo byo gusaba ari by'ibintu b'abantu bo hejuru ugasanga rero harimo conflict iri hagati y'abantu kubera kuba wenda batareshya cyangwa se batumvikana kubera impamvu runaka ntabwo hari wagira icyo bitubwiraho ku kibazo cy'amashyari muri community. No, ntabwo ari amashyari ahubwo wa muntu ushaka kuzamura imibereho myiza y'abaturage ashobora kuba atari inyangamugayo. Icyo ni icyambere. Noneho yajya kuvuga ijambo bitewe n'uburyo bamuzi ntibamwumve. Bigatuma bamurwanya rero. Noneho akaza ikibazo cy'abamurwanya nabo badafite imbaraga zo kuba bashyira mu bikorwa gushyira hamwe umuryango. Ugasanga rero ayo makimbirane asize abanyamuryango murungabangabo bitewe no kutaba inyangamugayo kwa bantu bagakwiye kugeza abantu ku rugero runaka. Yes. Nyine byo ndi kukubwira ibyo ndi kuvuga ayo kutaba inyangamugayo niho utanga igitekerezo ntibacyumve. Noneho harimo kutaba inyangamugayo ariko yindogiramo n'ishyari. Ishyari ubundi Bertrand nkubwire ahantu hari abantu 10 uramutse uzanye igitekerezo bose bakacyumva waba uyoboye injiji cyane waba uri ufite ijisho rimwe. Nta nubwo ngewe nemeranya n'abantu bavuga ngo abantu bose banyumve cyane rwose, ahubwo byaba ari ikibazo gikomeye cyane kuko niba udafite abantu niba uzanye igitekerezo bakagishyiramo imbaraga bakavuga ati ngewe ntabwo ndi kubyumva, weho niba wazanye kino gitekerezo wumva impamvu batari kucyumva. Ariko hari ikindi buvuge useka ishyari wenda turi dekore turihe iyindi image. Hari ikindi kibazo cyo kutizera cyangwa kutizerana. Nk'ubudaguha urugero hari ahantu umuryango ntari bushake kuvuga, sibyo? Umuryango waravutse umaze kuvuka uyobowe na runaka, urangije uyoborwa na runaka indi myaka 2 urongeye uyobowe narongeye gutora wa wundi wasubiyeho wawuyoboye arerongera hazaba undi wabaga muri komite ndetse ubushize bagiye gutora wongera batora wa wundi uyoboye bwa mbere usanga ni igekwa nka monarchy. No, iki kintu rero icyo ntabwo arimo ikibazo cyo kutizera. Umuntu mwaka wari hari ugaragara ko ari we wizewe kugira ngo abe yaba yajyana ibintu ku murongo iki ntabwo bibona ko harimo kugwingira kw'imitekerereze y'abantu. Ntabwo bikwiye. Icyambere abantu bakwiye kuva kuri point A bakajya kuri point B. Niba kagira neza nyoboye umuryango uyu munsi kaba mfite aho mugejeje, ngomba gushaka abandi bantu ntoza kugira ngo nabo bazagende muri uyu murongo. Thank you. None kwigisha abandi bantu uko byagenda kose ntabwo ari ngewe kamara, ahubwo ikiba kiriho nuko ngewe ntangira kureba abantu bari smart, abantu b'inyangamugayo n'igihe cyo gutorwa kigeze bakajya ahubwo hakabaho supervision. Yes. Ukavuga uti iki kintu nubwo uri kugikora utya ntabwo ari byo, ahubwo yura muri iyi nzira. Ahubwo ikibazo kizamo nuko ashobora kuba atakumva, kandi sinabyiza ko niba ugiye ku buyobozi ukabusimbuye undi umva inama ari kukugira kuko si ukwifuza ko cya kintu yubatse n'abandi gisenyuka. Yes. Ni nayo mpamvu rero akenshi cyane hakunda kubamo za contradiction cyangwa se gusubiranamo mu magambo, ugasanga ari nabyo byica imiryango imwe n'imwe, ugasanga abantu bari batoye umuntu udashoboye agatuma umuryango udindira ntawuteze imbere. Ugasanga ari nacyo kintu ngira ngo mbwira abantu muri siri runaka abaturage barakontributinga amafaranga, ariko nanone havuka ikibazo cy'urupfu
ugasanga barabwiye ngo bongere batanga andi mafaranga iyo kumariki ubwo se urumva aho ngaho uwo muyobozi mu by'ukuri icyo amariye b'abaturage ni iki kandi deja batanga amafaranga umusanzu wabo wa buri kwezi ni biro kubera iki ya bire batanga batayikoramo ngo bakemure cya kibazo cyaje kibateye rero urumva hariya haba harimo imbaraga nkeya z'ubuyobozi babyumve pe ari nacyo kintu muri Dallas twakemuye igihe cyose umuntu wacu yahura n'ikibazo umva hano iwacu 8,000 birasohoka ariko tugiye kuyongera tuyagira 10 rero ndashishikariza umuntu hari abantu bari mu mastate arimo abantu 2-3 mpamagara ngewe ngufashe kwinjira mu muryango waduha inomero rwose ndayibaha ariko kwinjira mu muryango ku bantu bari mu yandi mastate ni $700 ntabwo ari kwinjiramo just for free kuko byaratuvunye twebwe abandi tugeze ku 1,200 ariko ntabwo turi gucuruza ahubwo turifuza gufasha abantu bacu kugira ngo twikure mu bibazo duhura nabyo igihe umuntu yagize ikibazo runaka ufite ibibazo byaho kwishyura rent ntamujyane mu mutwe ngo ntiyatwereye ngo ntiyatwereye amafaranga yo kujya gushyingura umuntu cyangwa kujya mu bukwe runaka narabibonye hano naje gutaha ubukwe umusore wanyu yashatse mwaramufashije bihagije yes kuko twebwe hano iyo umusore wacu akoze ubukwe turamutwerera ndetse tugakora mu kigega yes ubwo rero ndabashishikariza muntu nkurikiranye unyumve neza ngwino mu muryango wa ICG ntabwo bizagusaba kuza gutura muri Dallas kuko dufite account number ushobora kuyohereza kuri Zelle ushobora kuyohereza kuri account ushobora kuyohereza kuri Cash App aho hose tuba dufite umuntu ubikurikirana ko ayo mafaranga yatugezeho nawe wahura n'ikibazo tukabuhereza amafaranga mwaba 5 n'aba 10 $30 ku kwezi wishyura kugira ngo ejo we kuzahura n'ikibazo ngo utangire kumva ufite ipfunwe ryo kugira abutabaza ikindi inomero yarambwiye uwifuza kumpamagara yampamagara kuri ndayivuga mu cyongereza sometime kenshi cyane usanga bitugora kubivuga mu kinyarwanda ni 214-407-1541 isubiremo mbivuge mu kinyarwanda 214 214 407 40 15 41 iyo tuzanayandika ngira ngo hari muri comment kugira ngo bazabishaka byose tuzabibona mu by'ukuri muvandimwe nimushishikariza abantu kujya ku rubuga bashishikarize kujya muri life insurance cyangwa se bashishikarize kujya mu muryango w'abandi niba aho ngaho utuye nta muryango uhari hamagara tugufashe kugira ngo ejo nuhura n'ikibazo natwe tugufashe ntabwo twebwe turi mu bucuruzi ntabwo turi insurance no just mu gufasha abantu bacu urakoze cyane ikiganiro cya The Brainstorming mwari kumwe na MC Shishambo ndetse n'umutumwa wacu kajya neza arangije akantu keza ati nyaboneka mujye muri life insurance abantu bazi yuko ese nzapfa ryari amafaranga nayiki ni kwishyura leta iri kurya ibyanjye ese buriya ntabwo ndi kwicukurira hakiri kare ibi byose ni ibitekerezo bipfuye ahubwo life insurance ni ubuzima ni ikintu kizatuma uherekezwa neza igihe wagize ikibazo ndetse nabo bagasigara abatandagaye ni ibintu byiza cyane asorejeho kandi abakangurira kujya muri ICG Itara Community Group habwo nanjye tumye nshaka kujyamo kujyamo ntabwo ari ibintu biba byoroshye urandika bamara kwandika tukabishyira muri komite abantu tukabyigaho nyuma y'amezi runaka nzabuhamagara cyangwa mpamagare na Justin mu email mbandikire rwose nanjye nimbona ubwo bushobozi bwo kugira ngo ninjiremo nanjye nzaza ko numvishe Itara Community Group ifite umurongo mwiza ahubwo mukomeze mushishikarize n'abandi natwe kandi aho turi tuzakomeza kugira ngo abaza mu kiganiro bazabona ko ICG ari ikintu gikomeye cyane kandi kizadufasha rega gishobora kuzageraho mwebwe ubwanyu
munafungura mukagira life insurance company yanyu cyangwa se life insurance cyangwa se auto insurance yanyu, byose biterwa na kapitale afite kandi courage. Nta kintu abantu batageraho iyo bashyize hamwe. Murakoze cyane, iryo jambo ryiza cyane. Murakoze cyane mwebwe mwe mudukurikiranye. Niba ukunze ikiganiro, please like, share, subscribe ndetse ucommentinge, kandi nifuza kugira icyo mbabwira. Ntabwo tukubwiye yuko iki kiganiro uri bugikunde uko tubishaka. Wowe ubwawe icyo cyiza wagikuyemo, icyo wumva cyakugira akamaro gikuyemo, ugifate hanyuma ugishyire mu bikorwa. Kandi ibiganiro byacu nkuko musana kuri Shambo Show byose ni byubaka, ntawe dusenya ndetse nta n'uwo dushaka kubangamira, ahubwo badushimira cyane abatumirwa bacu ndetse namwe mwese mwadukurikiye. Dushimire umukameraman wacu uri hari inyuma, Fiston akaba ari we wari ku buhanga bw'ibyuma. Ikindi kandi tukaba dushimira ndetse n'umutumirwa wacu ngira ukajya neza, si ubwo nyirabwo n'ikindi gihe tuzagutumira. Ugende rwose witeze yuko telefone yanyu umwanya wose nzongera guhamagara, noneho tukava ahangaha tukavuga ku iterambere nyaryo n'ibikorwa mu giye gutangira kugeraho muri ICG, ndetse no kugira ngo dukomeze dukangure urubyiruko ndetse n'umuryango wacu aho turi, kugira ngo umuryango wacu ubashe gutera imbere. Turagushimiye. Urakoze cyane Bertin kuba mudushimiye, natwe turabashimiye cyane kuba mwaje kugira ngo dukorane ikiganiro cyo kugira ngo dukangure intekerezo z'abantu bacu kugira ngo bave ku cyiciro kimwe bajye ku kindi. Namahirwe adasanzwe kuko umunsi wa none tutakibona akanya ko kwicara ku gacaca kugira ngo tugire abatuganiza. Uyu munsi buri wese asigaye aganizwa n'imbuga nkoranyambaga. Rero namahirwe dufite kuba tugufite nka Shambo Show izajya idufasha kugira ngo hagire benshi bagire ibyo babona ndetse bigire aho bavana naho bibageza. Imana ibaho umugisha kandi nakagaruka. Murakoze. Murakoze cyane, turagushimiye. Murakoze cyane. Murakoze.